Urava aho urajya he? Urabona ukuntu winjira nk'umujura, winjira iwanyu? We hano. Icazwa aho ngaho. Urumva nta soni ufite? Urinjira ubebera iwanyu kubera ko uvuye mu bifuti. Nta bifuti mvuye. Niba utavuye mu bifuti urinjira nk'umujura iwanyu gute? Ubonye ukuntu uje? Ubu wavuga guti mama simamusanga, reka ninjire njye mu cyumba asange ndi umwana mwiza. Uvuye he hatuma uza umeze kuriya? Mvuye kuzana imyenda yanjye nasize kwa. Iriho imyenda uzanye? Ni imyenda yonyine gusa, hari ibindi. Aho hose mu minota nk'10 araba yararangiye, ubundi munkubite 5 byanjye kabisa. 5 byose se byiki? Amashuka asa gutya, uri kubona hindukira, ariko ubundi uri kubona asa nabi. Ntabwo shitamo 5 ntabwo nabikora kabisa, kuko amashuka yose angana. Ahubwo dore n'ibindi nanibagiwe. Ariko wagira ngo hari ikintu turi gupfa kuko uri akazi harimo n'ubugome. Nta bugome burimo. Nta kibazo. Si waje gufura? Ntabwo waje gufura. Naje gufura. Ndaguha amafaranga 3000. Ukuntu bimeze mabuja. Ahubwo wowe nanivuze nabi. Ongeza ugire 10 noneho n'aha hose nze kuhasiga kuko nabonye harimo ibirayi. Bajya mu mukara wose. Ningira 10 si umukozi wacu aze gukora iki? Wowe icyo uje gukora ni ukumesa. Hari ikindi. So ntabwo namesera mu masaha 5 kabisa kuko nanjye ntacyo yambara, ndashaka 5 yuzuye. Niyo mafaranga mfite ikibazo nyine 5. None urumva ngewe hano waje gukemura ibibazo byawe ku mafaranga y'iwacu. Wakora ugomba gukorera. Mabushanga ni yuje rwose. Si uko wagiye kumuha amafaranga nta kibazo dufitanye. Kandi kubizi ko nanjye nyine nzabona amafaranga umunsi ntabwo nzabura nyine. Reka nkubwire. Harya witwaye muke? Nsanze ntawe uhari. Nibyo bituma uje ubebera. Ubona njye nawe wabyaye n'ibindi. Ku buryo wumva undusha ubwenge. Urambyaye. Utuvuye kwande? Kureba Kamariza. Wamubonye se? Nsanze adahari. Ariko cyosa ubundi ariko kubyara umwana umwe yarangiza akakubera ikigoryi akakurumbira. Cyose urabizi ko mufite umwana umwe. Iyo urimo kwikora bino bintu uba wumva utarimo kumbabaza. Uraza ubebera nk'umujura, ugenda nk'umujura, ngo uvuye kwa Kame. Kwa Kameze niho haguteye kuza ubebera. Ndi kumva nakurakariye. Ndakariye. Nta n'isura ufite, uzi ko nta n'ubwenge ugira. Reka nkubwire, niba ushaka ko umwana w'abandi abaho, udashaka ko iwawe ajya kwangara ku muhanda, umureke. Ibyo ndi kuvuga se ntabyo uzi, wakinkoniwe. Akamara n'ubwo amafaranga ntabwo wafata gutya, sibyo? Iki ntabwo ari ku kibazo cy'amafaranga. Nimba naje kubakorera njye ntabwo n'umukozi wanjye kuvuga mfata uko ushaka. Iki ntabwo ari ku kibazo cy'amafaranga. Nose nicyo cyose. Si dusanzwe dukorana neza. Umwana wawe uvuga n'undi ni uwuhe? Tuvuga ko Cyusa ntawe uzi. Cyusa ntabwo umuzi. Uteretana nawe murangana, munganya ubushobozi. Mwize hamwe, wowe urinde kujya gutereta uriya mwana. Sakamari. Ndakuguye neta Cyusa ubundi. Reka nkubwire MK, nta gakino na kamwe kajya kaba muri uyu mudugudu Kamariza atakazi. Ngira ngo uranze, sibyo? Niba ushaka ko Cyusa abaho we na nyina ntibajye gutora amashashi mu muhanda, ureke umwana w'abandi. Ubuse bihuriye ubundi ubwo usibye wenda ko tutarakunda ntabwo ari kuri level imwe nabo. Turamutse dukunda nabwo ubwo byatuma bajya mu muhanda gutya. Uracyari kubihakana, uracyari guhakana ko ukundana na Cyusa. Ariko ngo hari agasore ndimo kumva. Niko uvuye kureba cyangwa? Ubundi kari agasore nakahe? Man, uri gutekereza ntabwo ariko biri. Umenye ntekereza ibiki? Ndakubajije ngo kariya gasore mukururukana ni akahe? Ibi bintu uri gutekereza ntaho bihuriye. Nyine ntekereje iki? Urumva urimo kunsubiza ibyo nkubaza? Ako mana yanjye Cyusa, mba ndimo gushaka iterambere ryawe, mba ndimo guharanira icyiza kuri wowe, ariko ntabwo ujya ubibona, ntabwo ubibona. Ni wowe mwana mfite uyu umwe, nkora amanywa nijoro nkorera wowe. Ibyo ngerageza gukora byose ni iterambere ryawe ry'ejo hazaza, ariko uririrwa ukururana n'utuntu nazi. Okay, kabyemeye ko dukundana wowe, turi inshuti, turi ba best. Muri ba best. Ase muri tabuse dukunda bwo bigutwaye. Niba ari akakazi kawe kareke nta kibazo. Nta kintu bintwaye. Ntacyo bintwaye. None se ibyo kugikwangara bije bite? Ibyo ni ibintu utagomba kumenya, nta nubwo bikureba. Niba umukunda, nakubwiye ngo niba umukunda ukora igishoboka cyose umureke kugira ngo abeho. Ngo gira vuba ufure iyi myenda. Ese buriye hoya nagutsobanurira mbwira. Bihuriye. Wambabarira ukareka gutuma nkubwira nabi. Ese bihuriye kuvuga ngo niba umukunda ngo uratuma apfa se? Njye se ndi umurozi. Niba umukunda, wowe umukunda, ushaka ko iwabo bakomeza kubaho mu mahoro, ushaka ko bakomeza kumererwa neza, nawe ubwo akabaho neza, umureke. Ese ibyo bihuriye no kuba mukunda nyine kuba yabaho neza? Ubona kariya kazakugeza kuki? Ejo hawe hazaza iyo wibonye uri kumwe nawe ubona ari ahahe? Ariko se mama, ako nta n'isoni uba ufite zo kumpamagara. Iyo ubona udakora ibyo nkubwira uba wumva mu by'ukuri ako Cyusa ubona nkwanga, cyangwa amashaka ejo hawe heza uzagira ubuzima bwiza. Mbaye nanakiriwe. Mama, kuki urukundo rutaha mu rugo njye n'iruhuye? Ngo? Fura iyo myenda ndaguha 4000. Gira vuba. Basi ngurize 1000 nzaza kugikoranya. Basi ndetse n'ibindi bintu kuko barashaka cyane please. Ariko urareka Cyusa. Nta kibazo ndaboneka. Fura iyo myenda gira vuba. Nase wambaye 10 nkamureka burundu. Emuke wiza n'uwaba hano muri uru rugo. Sawa sawa, imashini yanjye siba cyakora. Ntabwo uri bukoresha imashini, kugenda ukoresha ibase naho ari kuri robine. Gira vuba. Ngwiki. None waba uri bukoresha imashini nkakuzana? Njye sinzi kuyicana, sinzi kuyikoresha. Ndashaka ubivugute bise neza. Utangiye kuyanduza se kandi. So. Warapfa. Alo? Alo. MK. Bite? Meze neza, meze neza. Nanjye ndagukumbuye cyane, nsanze mama ari muri salo n'ibibazo bye bidashira yanirakaje. Ariko nkingira abahungu naza ari bo. Umeze neza. Shameze neza, afite ikibazo kimwe. Eh? Afite ikibazo kimwe. Ikihe kibazo se kandi, chéri wanjye? Wabaye iki? Eh? Ikibazo cya mbere mfite ni uko kumbe mfasha ko twabona akanya igitabo cyawe. Ikibazo cya mbere. Usi uvuze? Ikibazo cya mbere mfite ni uko numva ko duhura n'ibitabo Mbwira chéri, ufite ikihe kibazo? Siko unteye ubwoba. Ukeneye amafaranga 5000? Oh wow, Ben! Ah, bimeze gute? Biti! Umwana muto. Ni meza. Bimeze neza. Meze neza. No, biragenda. Ni sawa, biragenda. Mwaruje kureba Cyusa. Shamva nari nyuze hano. Cyusa buri ejo bundi phone yaramenetse, yamuzaniye agatelefone. Ni naramusigiye telefone ye. Si kuri romantique koko. Ubundi niwe mugabo yari akeneye. Yego. Cyane rwose. Shamva yamuzaniye agatelefone yaye. Yaramenetse, amaze iminsi avuga ko yamenetse. None se amakuru? Ni meza. Biragenda. Shamva twaraburanye, nimusiza ko dusohoke. Twarakuze. Twarakuze, abantu iyo bakuze ntabwo baba bagisohoka. Yego. Birakabije, uzi ko duherukana igiye guca amezi 2. Cyane rwose, hashize amezi 2 ariko ubu ntabwo mukumbuye kujya kurya akantu hahandi. Mana yanjye, kutambwiye se tukiri kumwe, kutambwiye tukiri ko nyafite mu ntoki. Igwahise nkashaka umwajenti nkamubitsaho, mfite 20 nkayaguha. Baby come on, ndaguha 20 nta kibazo, utanga usaba kumarira iki? Nta kibazo utayanyishyuye, si ngombwa ngo yanyishyure. Okay, none reka ngende ndebe umwajenti nyagushyirire, sibyo? Ego ntaribi, reka ngende. Kanyama. Iki? Oya ntacyo, ariko Ben, subiza ko turi inshuti. Bamugire inama. Nacyo si inshuti yanjye. Pe, Cyusa n'uwawe 100%. Ariko ugende gake. Ubuzanye bya ya matsiko yawe ngo kubera iki? Sindi kukugira inama se nk'inshuti yanyu. Ugende gake. Amahirwe ufite namwe yonyine nuko mama Cyusa agushyigikiye, ariko nanjye ndagushyigikiye. Wanyuze n'ibintu mu nzira se ngombwa. Yego chéri, ugitangaza. Kandi nicara hano muri resitora. Ma chéri, ese burya ufite n'umukunzi nabizi? Noneho chéri ugusaba 5000 yawe. Ako Cyusa, ubwonko bwawe busigaye bukora neza cyangwa barakuroze? Cyane iyi misatsi ihambiriye ku mutwe ituma utumva neza. Wow, reka mpaguruke. Aya mafaranga uzi uburyo aba yamvunnye? Saru yansubiza. Nta n'isoni ufite zo kumbwira utwo tugambo. Umuntu ugusaba 500. Mama ejo nibwo azahembwa, yari nyine reka njye kuyamushyira. Akora iki? Akora akahe kazi? Umuntu ubwira ngo umuhe 20,000 ati ma 5 nzabasha kukwishyura. Erega nabumvaga nzabasha kukwishyura. Wizana ibintu by'amatsiko. Tuze. Kumbwira ngo Cyusa n'uwanjye ngo ngende gake ngurankikiye mu maraso. Cyusa n'uwawe. Niyo nta kibazo gihari, uriya mukobwa si mwiza se? Uriya mukobwa ni mwiza nawe urabizi, aritonda. Umva rero ikintu bigusaba. Cyusa hari igihe mba numva nagufata nka undi mwana araguhamagara ntumwitabe, kumbe urimo uravugana n'iyi mbwa y'umuhungu. Uguriza 5,000 nayo utazi neza niba azayakwishyura. Hakuba muzima cyangwa barakuroze njye kukurogoza. Kariya gahungu kaguhaye iki gituma wataye umutwe? Ariko komeza wigire ibi, ukomeze unyikarageho, mvuge uvuge, ujye umunsi so yaje uzamenye ko azagafata mu ijosi nk'uko numva nakwifatira nubwo nakubyaye. Uragira ngo nzakwicire. Niba rero ukunda uriya muhungu koko ushaka kumurinda, mbabarira umurinde cyane, kubera ko urabizi njyewe yenda akora ibyo ushaka, ariko so nazi ni ukumukuramo ingoto akayijugunya. Rero niba ushaka kumurinda ntuzongere na rimwe, sinzongere no kumva uvugana nawe cyangwa sinzongere no kubabonana. Reba na dadi wawe arampamagaye kandi uzatuma amubwira ibintu wirirwamo hano. Mbabarira ntuzabwire dadi. Icyo mukundira nawe urabizi ko yahita kumaramo umwuka. Ibi wirirwa unyikaragaho, ariko urakomeza ibi ndabimubwira ko ntabwo naguma kwihanganira ubugoryi ufite. Cyusa utazatuma cyangwa buretse ndaje mbimubwira nawe mwibonane. Kumusohokana kenshi, kuzana impano, kumwitaho nyine bya buri kanya, ibintu by'akazi kawe byo guhora mu kazi, call up, ibiki n'ibiki. Mugiriye inama, sibyo? Ubigende mu gake kandi buretse ariko oya Cyusa n'uwawe kandi sigaye ubona nawe. Uyu mwana amaze kunesha umutwe bihagije, ngomba gushaka icyo nkora pe. Kariya gahungu kamuyajeje ubwonko. Iki gihungu nacyo nahaye akazi, niba gishoboye, niba ari icy'umunwa gusa sinjya amenya pe. Nyitaba. Bingo bite? Umeze neza? Sasa ndagira ngo ukurikirane uriya mukobwa. Kuri iyi nshuro nta mikino nshaka, ndashaka kumenya intambwe zose uriya mwana atera. Ahari buce hose, ahari bukandagire hose, uwo bari buhure hose, mbanze umenye neza niba ari bujye gusura na ka gahungu wanyeretse, ubakurukire urebe naho bataha. Uranyumva? Kuri iyi nshuro ndashaka amakuru meza afatika. Kandi umfatiye kariya kana k'agahungu ukabanza ukakanyumvishiriza, ukagatera ubwoba ku buryo n'undi munsi nzongera kumubona ku muhungu wanjye, I mean ku mukobwa wanjye, basigaye batuma nanavugishwa. Ubwanjye nzamwikandira byumve. Sawa, Ubu ngubu tuvugana ashobora no kuba agiye kugenda asohoka igipangu umugendaho. Sawa. Kariya kana k'agahungu ngomba gukora ibishoboka byose nkakaburisha ku buryo umukobwa wanjye azasubira ku murongo kuko akikabona.